mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo utirengagije umujyi wa Kigali. Uyu ni Barafinda Sekibo Fred, umusaza w'ukuri w'akataraboneka ufite impamvu nziza nyinshi 200 n'ibihumbi 200 ku rwego rwa Afurika, ariko 200 ku bw'umwihariko n'uwo guteza imbere. Tunyuze muri Ruda rero nkaba ndi perezida wa Ruda. Iyi ni demokarasi, demokarasi yihuse. Abisi, abisi nimucogore, abisi, abisi, abisi nimucogore, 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 abisi nimucogore, kuko Imana nayo nicogora, kugirira neza abantu, yacogora twashira, kuko Satani n'umubisha, yirirwa jara jara jara, yirirwa arasa amasaso, agatuma ingabo zayo, ndetse n'abikoresha byayo bikirirwa bihiga ubwoko bw'abantu bakabagirira nabi batazi yuko Imana ibareba. Ariko icyo mbabwira ni uko Imana idacogoye, izabakoze isoni nk'uko yakojeje isoni umwana w'ingabo. Uyakojeje isoni Sawuli yahigaga abana b'Imana ubutitsa, yakojeje isoni Sawuli yahigaga abana b'Imana ubutitsa. Uwiteka nacogora yaheze uwahigaga abana b'Imana iramuhiga, imwereka yuko ridahuye nawe. Sawuli yari umugizi wa nabi, yikangaga ubuhangange afite n'ingabo ze, bumvaga bafite agaciro muri iyi si, bumvaga yuko basimbuye Imana. Ariko Uwiteka si ko areba, ntagana umwana w'umuntu ngo yibeshye, ntagana umwana w'umuntu ngo agire urugomo nkabo, ahubwo agira urukundo. Abisi nimucogore, ntago Imana nayicogoye. Abisi, abisi nimucogore, nimusenge mushyizeho umwete, mwereke musuke amaganya imbere y'Uwiteka. Nk'Abisiraheli nk'uko bayasutse, basutse amaganya n'umubabaro imbere y'Uwiteka irabyandika. Yabatabaye batunguwe, ibakoze isoni abarwanyaga abana b'Imana, yabakojeje isoni. Abisi nimucogore, kuko Imana yo ifite imbabazi, ifite ibitabo yandika mama dosiye y'ubugizi bwa neza cyangwa ubugizi bwa nabi. Dore yafashe Sawuli imwicana n'ingabo ze yiratanaga, kuko yashakaga kwereka abisi ko iyi si atari yabo. Iyi si yayiduhaye twese kugira ngo tuyibemo, dukundane kandi dukunde abana b'abantu. Uyakurwanya umwana w'Imana, Imana yemeye ikunda, buryo ijya mwereka yuko idahwanye nawe. Yageretse umugabo Farawo n'ingabo zirabatigisa, ibaroha mu nyanja bararengerwa, barwanyaga ubwoko babusuzugura. Burya nta gusuzugura umwana w'umuntu utaremye, nta gusuzugura umuntu utishyize utigeze uha agasatsi na kamwe ku mutwe we, agusuzugura umuntu ngo n'umukene ati ntiyishoboye. Oya biragatsindwa gusuzugura umuntu, uyu muntu ashobora gukena ejo agakira, uwari umukene agakira, uwari umukire nawe agakena. Ibyo byose ni iby'isi birashira, niyo mpamvu umuntu adashobora gusuzugura uwataremye, uwatashyize agasatsi ku mutwe we. Mujye mukunda abantu uko Imana yabagize, igare ry'umuntu ntawuzi iyo rimuganisha. Imana uyu itangeje, hari igihe iguha amahirwe ejo ugakira, ejo ugasanga yo warakenye. Hari igihe iguha ejo ukawukenye, hanyuma ejo ugakira. Niyo mpamvu mbabwirane, mureke gusuzugura abantu, kuko ntimuzi yo Uwiteka icyo yamuteganyirije, ahubwo mukunda Imana nabo yaremye, kuko Uwiteka niwe ugena. Nimukareba abantu ngo mubasuzugure, ahubwo mujye mukunda ishusho y'Uwiteka Imana. Abisi niyo mpamvu mbabwira njyewe mu Ruda akazi ngo nimucogore, nimucogore, nimusenge musenga n'umwete, musuka amaganya imbere y'Uwiteka. Ufite amagorwa n'ibibazo utotezwa n'ugirirwa nabi wese, nimureke
kwigunga mureke kwiheba nimusenge mudacogora kuko witeka imana nayo ntagicogora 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 yo icogoye twese yo twashira yewe satani yirirwa jarajaza ingabo zayo kugira ngo yo atwice aturimbure aduteza agahinda n'amakuba twigunge yo mwana w'imana nimureke tureke gucogora kugira ngo imana izaduhembe ibyiza byayo ubuziraherezo twibanire nayo akaramata amina murakoze murakarama bayoke bumve bumvereze amatwi nayo kumva amaso nayo kureba umutwe nuwo gutekereza kuko n'akabindi n'agakono k'ibitekerezo isoko ry'imitekerereze myiza ya kijyambere abo ni abaruda gusa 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 dutoroda duta turimo kurya ati demokarasi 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 ni demokarasi demokarasi niyo demokarasi demokarasi nya demokarasi niyo demokarasi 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 nya demokarasi ni demokarasi demokarasi nya demokarasi niyo demokarasi demokarasi nya demokarasi niyo demokarasi demokarasi nya demokarasi ni demokarasi koko Banyarwanda Banyarwanda kazi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose Kiza Rwanda gihugu nkunda twasigiye n'abasogokuza bacu Rwanda ya gihanga ngomijana twebwe abana mu Rwanda tuzakubaka amaboko yacu azakorera u Rwanda abakuru abatoya twese tufatanyije mu kubaka urwatubyaye Rwanda twishire twizane Demokarasi, demokarasi, demokarasi ni demokarasi, demokarasi, demokarasi ya demokarasi, demokarasi muri demokarasi, ni yo demokarasi. Banyarwanda, twishire twizane, muri demokarasi ruse. Banyarwanda, twishire twizane, muri demokarasi ruse. Demokarasi, demokarasi, demokarasi ni demokarasi, demokarasi ni yo demokarasi, demokarasi nya demokarasi ni yo demokarasi, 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 demokarasi nya demokarasi ni demokarasi, demokarasi nya demokarasi ni yo demokarasi, demokarasi nya demokarasi ni yo demokarasi, demokarasi nya demokarasi ni demokarasi koko. Wati umukoroni na matsiri ugu abanyarwanda twese twarigesemo muri demokarasi nziza yihuse Banyarwanda twishire twizane muri demokarasi ruse Banyarwanda twishire twizane muri demokarasi ruse Banyarwanda Banyarwanda kazi mwese muzaririmbe demokarasi ibihe byose Demokarasi Tunyuze muri ruda rero nkabandi perezida wa ruda. Iyi ni demokarasi, demokarasi yihuse. Mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba n'amajyepfo utirengagije umujyi wa Kigali. Uyu ni barafinda.